Kugeza ubu aho isi igeze, kwishyura udakoresheje amafaranga bimaze kuba nk'umuco mu mpande zose z'isi. Kuri ubu ikoranabuhanga ryatumye byorohera buri wese. Mu bihe biri imbere amafaranga ashobora kuzaba amateka. Hirya no hino ku isi, ibigo by'imari, abanyepolitike ndetse n'abahanga mu bukungu barakora uko bashoboye ngo amafaranga avanwe mu bikoreshwa na muntu. Intumbero yabo ngo ni ukubona mu mabanki makuru yo mu isi yose abitsa amafaranga mu buryo bw'ikoranabuhanga. Gusa ikibazo, ninde uzungukira mu isi itagikoresha amafaranga? Ninde ubiri inyuma cyangwa ninde uzabihomberamo? Ntibyaba ari uburyo bushya bwa politike buri gushyirwamo imbaraga kugira ngo umuturage amakuru ye yose y'ubuzima bwe bwite aba afitwe n'abanyepolitike? Byinshi mu bihugu byateye imbere, ikoreshwa ry'amafaranga ahererekanywa mu ntoki bisa nk'ibyacitse. Ahandi mu bice by'icyaro, amashami y'amabanki yafunze imiryango. Barifuza umuturage ukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga mu guhererekanya amafaranga. Ikiganiro ni Sobanukirwa. Njye ndi Herve. Isi idakoresha amafaranga ahererekanwa mu ntoki, bimwe mu bihugu byateye imbere bisa nk'ibimaze kuyigeramo. Urugero, nko mu gihugu cya Suwede. Muri iki gihugu, waba ugura ibyo kurya, waba wishyura parikingi, waba uteze bisi rusange cyangwa ugiye gukoresha ubwiherero rusange, byose bikorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Nta guhererekanya amafaranga mu ntoki kukibaho. Icyo bisaba ni ukuba ufite ikarita ya banki cyangwa se telefone ngendanwa. Mu mwaka wa 2012 muri iki gihugu, amabanki agera kuri 6 yishyize hamwe atangiza uburyo bise Swish. Ubu ni uburyo bwo kwishyura ukoresheje telefone ngendanwa. Iki gihugu gituwe n'abaturage basaga miliyoni 10, izigera kuri 7 z'abaturage bakoresha ubu buryo mu bikorwa byabo byo guhaha. Iyi mibare ni yavuye mu ibarura ryakozwe mu mwaka wa 2021 harebwa ubwitabire bw'abaturage muri icyo gihugu. Muri iki gihugu n'ahari amasoko mato mato cyangwa ahacururizwa uducogocogo, nibwo buryo bakoresha. Uko igiciro cyaba kingana kose, cyaba gihanitse cyangwa kiri hasi cyane. Ubu buryo bujya gusa nk'ubusanzwe dukoresha hano mu Rwanda bwa mobile money. Gusa aho bitandukanye ni uko amafaranga yava kuri konti muri banki akajya ku yindi konti ya banki y'uwo wishyuye. Ubu buryo bwatangijwe hagamijwe koroshya uburyo bwo kwishyura no kugabanya igiciro umuturage akatwa agiye kubikuza amafaranga. Ikindi, hakiyongeraho umutekano w'amafaranga mu baturage no gutuma abasha guhaha byoroshye adahuye n'ingorane zo kuba nta mafaranga mu ntoki afite. Muri iki gihugu abagikoresha amafaranga ahererekanywa mu ntoki, iyo bagiye kubitsa cyangwa kubikuza, ikiguzi batanga w'izo serivisi amabanki yarakizamuye. Ibi byakozwe mu rwego rwo guca intege abagikomeje kwinangira bagakoresha amafaranga asanzwe. Kuri ubu cyane abacuruzi baho bifuza ko ikoreshwa ry'amafaranga yo mu ntoki bicika burundu. Impamvu ni urugendo rurerure bakora mu kubitsa no kubikuza amafaranga bazifashisha mu kazi kabo ka buri munsi. Hakiyongeraho n'ikiguzi cyazamutse kuri izo serivisi. Aha kimwe n'ahandi mu isi birakorwa mu buryo bwabyo kandi birarushaho gutezwa imbere. Nyamara ba nyiri kubyungukiramo bihariye igice gito. Za kampani zikora aya makarita azwi nka credit card nizo zibiri inyuma, twavuga nka Visa na Mastercard. Hakiyongeraho ubundi buryo bushya bwo kwishyura bwazanywe na Google, Apple ndetse na Amazon. Iyi sosiyete ya Amazon yo izwiho gucuruza ibicuruzwa byabo kuri murandasi, imaze gufungura amaduka atandukanye hirya no hino. Aya maduka nta basekirite agira. Icyo umukiriya asabwa ni ukuba afite telefone ngendanwa yereka za mudasobwa ziri ku marembo akabasha kwinjira. Igicuruzwa afashe, za kamera zirimo imbere mu iduka nizo zikigenzura ndetse zikabasha no kumenya nyiri gufata icyo gicuruzwa zifashishije isura ye, ibyo bise reconnaissance faciale. Kwishyura nabwo ni ukwifashisha telefone cyangwa ikarita yawe ya banki, ubundi inyemezabwishyu ikagaragara muri application ya Amazon iri muri telefone y'uwo mukiriya. Umuco wo kudakoresha amafaranga cyangwa kuyagendana biragenda bikwira isi yose. Mu mwaka wa 2017 sosiyete ya Visa yatangije ubukangurambaga bwo kugenera ishimwe ry'amadolari y'Amerika 10,000 ku bacuruzi bacuruza ibiribwa igihe cyose banze kongera kwakira amafaranga mu ntoki. Byakorewe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ibi bigo bikomeye na politike mpuzamahanga zirifuza zidakoresha amafaranga ahererekanywa mu ntoki. Nyamara abahanga mu by'ifaranga bo bagaragaza impungenge no kudashyigikira iyi gahunda.
baragaragaza ko nubwo ifaranga ry'ikoranabuhanga rifite inyungu nyinshi, ku rundi ruhande ngo ryakagombye kubangikanwa n'amafaranga asanzwe akoreshwa, ngo kuko yo asa nk'ayigenga na nyiri kuyatunga. Brad Scott ni impuguke mu by'ubukungu. Uburyo bwiza bwo kumva neza ibi bintu ni nko gutekereza gukoresha imodoka n'igare. Uramutse ubaye mu isi bakoresha amagare gusa, muri icyo gihe byaba byiza ubonye uburyo bwo gukoresha imodoka, kuko ushobora gukora urugendo rurerure kandi ukanihuta. Ariko ibyo bihabanye no kuvuga ko utazongera gukoresha igare. Mu by'ukuri icyo ukeneye ni isi ushobora gukoresha uburyo bw'ubwikorezi butandukanye, kimwe n'uko ukeneye uburyo butandukanye bwo kwishyura. Hamwe ukaba wakoresha amafaranga, ahandi ugakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga. Ariko aba bantu bo ntibiteguye kubigenza gutyo, barifuza ikoreshwa ry'amafaranga y'ikoranabuhanga. Kimwe mu by'impuguke ishingiraho igaragaza ko hakwiye kubaho uburyo butandukanye bwo kwishyura. Uramutse uvuye mu gihugu kimwe ukajya ahandi, iyo ugiye kwishyura ukoresheje ikarita ya banki bisaba umwanya, kuko bisa nk'aho ubutumwa buva muri icyo gihugu urimo ukajya kuri banki ukoresha mu gihugu cyawe. Bakabona kukwemerera gukora icyo gikorwa ku buryo ifaranga ryaho riza guhuzwa n'igiciro ukoresheje bishingiye ku gaciro k'iryo faranga. Ku rundi ruhande, banki yawe mu gihugu ukomokamo, amakuru yose y'ubuzima bwawe baba bayafite, kuko baba babona ibyo ugura n'aho uherereye. Aha banki yawe, ibigo by'ubucuruzi uhahiramo biba bifite amakuru kuri wowe ahagije, hashingiwe ku mikorere yawe ya buri munsi y'ibyo ukoresha amafaranga yawe. Ku ruhande rumwe, abahanga mu by'ubukungu bagaragaza ko ari uburyo bwiza, kuko byihutisha ibikorwa ndetse binatanga umutekano uhagije ku mafaranga yawe. Ku rundi ruhande ariko, ngo ikiremwa muntu cyaba kigana mu isi idafite ubwisanzure ku buzima bwite. Uko iterambere ryihuta, ni nako ikiremwa muntu kirushaho kwisanisha naryo. Nyamara abari mu myaka ikuze bo basa nk'abatabasha kwitabira ubu buryo bw'imikoreshereze y'amafaranga bugezweho. Benshi nta cyizere gihagije babifitiye. Ku rundi ruhande ariko, hari n'ababonamo imbogamizi, kuko buri bwishyu utamenya yuko atwa ku bwa serivisi ukorewe. Bisaba undi mwanya wo kugenzura hasigaye kuri konti yawe ngo umenye neza ayo umaze gukoresha. Ubudage ni kimwe mu bihugu ku mugabane w'Uburayi bukemera ikoreshwa ry'amafaranga ahererekanywa mu ntoki. Gusa amabanki yaho nayo akomeje guhura n'imbogamizi y'ikiguzi gikoreshwa mu kubika ayo mafaranga. Mu ibarura ryakozwe mu mwaka wa 2018 ryagaragaje ko abaturage b'iki gihugu ababikuza amafaranga bamanuka ku muvuduko uri hejuru, igituma amabanki ahendwa no kubika ayo mafaranga mu bubiko bwabo. Iki ni kimwe mu bituma amabanki yo ku mugabane w'Uburayi yifuza gukoresha amafaranga y'ikoranabuhanga. Ku rundi ruhande, umuryango w'ubumwe bw'Uburayi nawe ugerageza gushyira imbaraga mu icibwa ry'ikoreshwa ry'amafaranga ahererekanywa mu ntoki. Barateganya kugabanya n'ikorwa ry'inote z'amayero nini. Barazamura ikibazo cy'ikiguzi kigenda mu kubika amafaranga, nyamara ku rundi ruhande bakirengagiza ikiguzi gikoreshwa ku mafaranga y'ikoranabuhanga. Ibigo bikora amakarita ya banki, Visa, Mastercard ndetse na serivisi zo kwishyura hakoreshejwe murandasi zitangwa n'ibindi bigo byungukira mu guca amafaranga kuri buri guhererekanya kubayeho. Mu gihugu cy'Ubudage honyine, ku mwaka byibura habarurwa ko miliyari 20 z'amayero arizo zinyuzwa mu kwishyurana ku buryo bw'ikoranabuhanga hakoreshejwe amakarita ya banki cyangwa uburyo bwa murandasi. Bivuze ko byibura amamiliyari n'amamiliyari ariyo ahagendera. Ibigo mpuzamahanga bishinzwe ifaranga byo bigaragaza ko uburyo bwo kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga ari intwari ikomeye mu guca abakwepa imisoro ndetse n'ibindi bikorwa binyuranyije n'amategeko. Kuri ubu hari n'abahanga mu by'ubukungu bo bagaragaza ko ikoreshwa ry'amafaranga ahererekanywa mu ntoki akenshi biba bigamije ibinyuranyije n'amategeko. Gusa nabo ntibemeranya n'igitekerezo cy'ikurwaho ry'amafaranga ahererekanywa mu ntoki. Ku bwabo byaba byiza hakozwe amafaranga mato kandi make akoreshwa mu guhaha no kugura ibintu byoroheje, ahubwo hagashyirwaho itegeko rivuga ko guhererekanya amafaranga menshi ibi bikwiye gukorwa mu buryo bw'ikoranabuhanga kugira ngo habashe gukurikiranwa ibikorwa akoreshwa. Mu kwezi kwa 11 muri 2016, igihugu cy'Ubuhinde kizwiho mu kugira amafaranga manini cyafashe umwanzuro wo guhagarika ikoreshwa ry'ayo mafaranga. Ibi byatumye hafi 85% by'amafaranga yo muri icyo gihugu atongera gukoreshwa. Intandaro ngo ubutegetsi bwashakaga kurwanya ruswa n'inyerezwa ry'umutungo. Hakurikiyeho ikibazo gisa nk'akaduruvayo k'abaturage bagana ku mabanki kuvunjisha izo note zabo nini
mu ntoya. Icyaje kuba ikibazo nuko abari bafite bene ayo mafaranga menshi basabwaga kuyavunjisha bakoresheje konti zabo muri banki. Ingingo yagongaga benshi kuko miliyoni z'abaturage b'Abahinde nta konti bari bafite mu mabanki. Gusa iyi gahunda guverinoma yari itangije yaje kugera ku musaruro ku ruhande rumwe, kuko byatumye abaturage benshi bagana amabanki, abandi batangira gukoresha amakarita ya banki mu kwishyura n'izindi application zikoreshwa muri telefone ngendanwa. Kuri ubu impaka zihuriweho ku isi nuko miliyoni na miliyoni z'abaturage batuye mu bihugu bikennye byaba byiza bose babashije kugira konti muri banki, ndetse bakanagerwaho na serivisi zitangwa na banki harimo amakarita, kandi bakabasha gukoresha uburyo bw'ikoranabuhanga mu buhahirane. Umuryango mpuzamahanga Better Than Cash Alliance uharanira guteza imbere gahunda yo kureka gukoresha amafaranga ahererekanwa mu ntoki hagakoreshwa anyuze mu ikoranabuhanga, ugaragaza ko iyi gahunda ikigamije ari ukuzamura iterambere haba ku baturage ndetse no kuri za leta, hakiyongeraho n'umutekano w'amafaranga mu baturage no mu bubiko bwa leta. Uyu muryango ntiwemeranya na gahunda yafashwe n'Ubuhinde muri 2016, gusa ushyigikiye umusaruro wavuyemo. Uyu muryango ukorana bya hafi n'umuryango w'abibumbye ndetse ukagira n'ubufatanye n'indi miryango mpuzamahanga. Ibi bituma hibazwa niba uyu muryango wikorera cyangwa niba wigenga bihagije. Bamwe mu banyamuryango b'uyu muryango harimo ibigo bikomeye nka Visa, Mastercard, ibigo mpuzamahanga by'ubucuruzi. Ibi bigo byose bigamije ikintu kimwe: kubona inyungu. Gahunda z'uyu muryango wa Better Than Cash Alliance ziterwa inkunga na za guverinoma zitandukanye ndetse na za fondasiyo zitandukanye, harimo n'iya Bill Gates, uyu washinze Microsoft. Intego y'uyu muryango ni ukubona isi ituwe na sosiyete idakoresha amafaranga ahererekanwa. Brad Scott ati, ni ikintu cyiza kuba wagira ubundi buryo bwo kwishyura cyangwa ubundi buryo bw'imikorere. Nta kibazo mbibonamo kuba abantu bakoresha uburyo bw'ikoranabuhanga mu myishyurire mu gihe bari bamaze igihe bakoresha amafaranga asanzwe. Gusa ibi bitandukanye cyane no kuvuga ngo abantu ntibazongere kwemererwa gukoresha amafaranga asanzwe. Yewe icyo mbona cyiza ni uko bagira amahirwe yo gukoresha ubu buryo bubiri. Ariko aba bantu bo muri Better Than Cash Alliance n'abandi ntabwo bavuga ko gukoresha ikoranabuhanga mu kwishyura ari ikintu cyiza. Bari kugaragaza ko dukwiye kureka ikoreshwa ry'amafaranga asanzwe. Ibi byaba bivuze ko mu bihe biri imbere isi izaba ifite ubwoko bumwe bw'amafaranga. Kugeza ubu urwego rw'ubukungu hariho ubwoko bubiri bw'amafaranga: amafaranga y'igihugu, ni ukuvuga inote cyangwa igiceri ubona ukoresha umunsi ku wundi, ndetse n'amafaranga y'amabanki yigenga, ni ukuvuga y'ubucuruzi. Ibi bivuze ko amafaranga atandukanye, haragaragara mu note no mu biceri. Aya natangwa na banki nkuru, andi asaga 80% abitse mu buryo bw'ikoranabuhanga, ni ukuvuga amafaranga ari digitali tubaye ko twabyita. Aya nagaragara kuri konti y'umuntu ubitsa muri banki nk'ubutunzi bwe. Aya mafaranga nakorwa umunsi ku wundi n'amabanki biturutse mu kuyahererekanya. Mu isi idakoresha amafaranga ahererekanwa mu ntoki, abaturage ntibashobora kuzongera kubasha kubikuza amafaranga kuri banki, kuko icyo gihe azajya bagaragara mu buryo bw'ikoranabuhanga gusa. Ibi bivuze ko banki ziramutse zihowe, abakiriya bazo bahita batakaza ubutunzi bwabo. Uko ukoresha ikoranabuhanga mu kwishyura, zimwe mu nyungu zivamo ni uko utabangamirwa na za resi cyangwa inyemezabwishyu nyinshi cyane. Nyamara yo ni amakuru arebana n'ibyo ukora umunsi ku wundi aba abitse ahantu runaka. Ikibazo benshi bibaza, ayo makuru yaba abitse neza ku buryo ataba iturufu yakwifashishwa mu bindi bikorwa bitandukanye. Bisa nkaho ubugiranye amasezerano n'ikindi kigo runaka mu kubika amakuru yawe buri uko wishyuye ukoresheje ikoranabuhanga, nyamara ntumenye icyo ayo makuru azakoreshwa cyangwa n'aho abitse. Buri uko uguze igicuruzwa runaka kuri murandasi hari amakuru yihariye usabwa, gusa biragoye kumenya icyo amategeko y'icyo kigo uhahiyemo agena ku makuru yawe watanze. Ibigo byinshi by'ubucuruzi kuri murandasi baba bifitanye amasezerano y'imikoranire n'ibihugu ndetse n'imiryango mpuzamahanga, aya bagamije guhererekanya amakuru. Gusa mu mvugo zabo ni amakuru amwe n'amwe bitewe n'impamvu yihariye basangiza za guverinoma n'abandi bafitanye amasezerano. Gusa iyo mpamvu yihariye ituma ayo makuru asaranganywa ishobora gusobanura byinshi. Ku ruhande rw'imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bw'umuguzi, iyo mpamvu yihariye ngo hari ubwo ishobora gukoreshwa na za guverinoma cyangwa ahandi bitewe n'inyungu rusange azakoreshwa. Ariko nanone iyo mpamvu yihariye
ibyo bigo cyangwa sosiyete z'ubucuruzi kuri murandasi zishobora kwifashisha iyo ngingo bagakoresha amakuru yawe mu kwamamaza ibikorwa byabo. Zimwe muri sosiyete zifashishwa mu guhererekanya amafaranga mu buryo bw'ikoranabuhanga kuri ubu zirashaka inyungu ihanitse, atari mu gukata amafaranga bitewe na serivisi bagukoreye, ahubwo bakeneye n'ububiko bw'amakuru y'abakiriya babo. Ibi bituma bakurikirana bya hafi imyitwarire y'abakiriya babo. Bimwe muri ibyo bigo mu mategeko n'amabwiriza bigenga mu birebana n'amakuru yihariye y'umukiriya harimo no kuba hari igice cya gatatu ayo makuru bashobora kuyoherereza. Ni ukuvuga biba bivuye hagati yawe n'iyo sosiyete, ahubwo hajemo ikindi gice gishobora guhabwa amakuru yawe bitewe n'imyitwarire ugira mu guhaha. Kenshi ibigo bikomeye nka Google, Facebook n'ibindi usanga ari byo byiganje muri icyo gice cya gatatu cyo gushakisha bene ayo makuru. Intego yabo ni mu rwego rwo kumenyekanisha ibikorwa byabo. Ibi bigaragaza hamwe ibi bigo bitanga serivisi zo kwishyuriraho mu buryo bw'ikoranabuhanga babasha kungukira mu gihe bacuruje amakuru babitse, kuko ubusanzwe usanga amafaranga bakata kuri serivisi batanga ari make cyane, nyamara ibi bigo biri mu byinjiza agatubutse. Sosiyete yitwa PayPal itanga serivisi zo kwishyura ibicuruzwa mu buryo bw'ikoranabuhanga. Iyi niyo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Ku isi ibarurwa ko ifite abakiriya bagera kuri miliyoni 230. Ibi bitumiza mu masosiyete ya mbere abitsa amakuru menshi ku bakiriya babo. Nyamara ibi bigo mu makuru bitanga ntibigaragaza neza uburyo bakoresha amakuru baba babitse cyangwa uburyo ari ngombwa ko bayabika. Kimwe n'uko ibihugu byinshi bifite amategeko agena uburyo bw'imicungire y'amakuru arebana n'ubukungu ku ruhande rw'abaturage. Gusa iyo utanze amakuru arebana n'ibijyanye n'uburyo umuntu ahaha, ibi biziramo gutanga aho umuntu atuye, ibyo akunda guhaha ndetse n'ibyo mu buzima bwe akunze guhorana. Iyo ayo makuru yose ikigo runaka cyifashishije cyangwa umuntu runaka akayageraho, bisa nkaho baba bafite 2/3 by'ubuzima bwite bw'umuntu. Niba uko wishyura ukoresheje ikoranabuhanga bibasha gutuma hamenyekana imibereho yawe bwite ndetse n'ibyo ukunze, ibi bishobora gutuma hamenyekana imitekerereze yawe n'imibereho yawe. Ibi byagira ingaruka zikomeye cyane zishingiye ku mibereho ya muntu ya buri munsi ndetse n'uburyo abantu babanye muri sosiyete. Ibi bishobora kuzatuma imibereho ya muntu azumva ko abayeho muri sisiteme imugenzura isaha ku yindi, umunota ku wundi. Icyo gihe ikiremwa muntu kizatangira guhindura uburyo bw'imibereho, kuko bazumva ko buri byo bakoze bizwi kandi biri kugenzurwa. Ugereranyije no mu myaka 30 ishize, ntawatekerezaga ko ubuzima bwe hari urundi ruhande rubugenzura ndetse bunashaka uburyo bwabubyaza umusaruro. Nyamara hari benshi batekereza ko ibyo bakora hari undi ubigenzura kandi bishobora kugira ingaruka runaka, haba kubibyaza umusaruro cyangwa ibindi. Nyamara ibi igihugu cy'Ubushinwa cyo kimaze kumera nk'aho cyabigezeho, aho mu mwaka wa 2020 bari bafite gahunda yo kugenzura buri mikorere ndetse n'imigirire y'umuturage iri ku butaka bw'icyo gihugu, bashingiye kuri sisiteme bashyize muri za kamera zabo bise connaissance faciale, aho bisaba isura yawe gusa, ubundi amakuru akwerekeyeho guverinoma ikabiyafite ndetse n'ibyo urimo muri ako kanya. Ibigo by'ubucuruzi bikomeye byo muri icyo gihugu nka Alibaba n'ibindi, amakuru y'abakiriya babo y'uburyo bw'imihahire yabo bayasangiza leta, ku buryo umuturage uri mu murongo wa leta abasha kubona amahirwe runaka amworohereza mu buzima bwe bwa buri munsi. Mu gihe ujya kure y'ibyo guverinoma y'Ubushinwa yifuza, abuzwa amahirwe rimwe na rimwe agahabwa n'ibihano. Intego ni ukugenzura igihugu cyose ndetse na sosiyete idakoresha amafaranga yifuzwa ikagerwaho. Mu busesenguzi bukorwa n'impuguke mu bukungu, bagaragaza ko uburyo bwo gushaka gushyira ikoranabuhanga mu bikorwa byose bya muntu mu ntumbero igaragazwa nk'uburyo bwo koroshya ibintu no gutuma amariganya agabanuka. Ku rundi ruhande ngo ni uburyo bushya bwo kugenzura no gukurikirana imibereho ya muntu. Ibi bivuze ko imibereho bwite ya muntu ishobora kuzaba amateka mu bihe biri imbere. Mu gihugu cya Sweden cyo gisa nk'icyateye intambwe yo guca burundu ikoreshwa ry'amafaranga ahererekwa mu ntoki, abaturage baho basa nkaho nta gaciro baha amakuru batanga iyo bakoresha iryo koranabuhanga bakoresha mu guhaha. Byatumye banatera intambwe ituma mu baturanyi n'uburyo babanyeho basaranganya amakuru yabo bwite y'imibereho yabo. Gusa ku ruhande rwa banki nkuru yaho nayo ntiyemera 100% icibwa ry'amafaranga ahererekwa mu ntoki. Ikibazo kibazwa ni igihe ikoranabuhanga ryatengushye ikiremwa muntu. Niba nta bundi buryo bwo guhererekanya amafaranga buhari,
abantu bazabasha kubona ibiribwa bate? Bazabaho bate niba badafite ubushobozi bwo kwihahira ibyo bakeneye? Iyi mibereho ya muntu ituma abaho nta mafaranga ni ikindi kibazo gikomeye cyane ku mabanki makuru y'ibihugu, nko mu gihugu cya Sweden, aho bamaze gutera indi ntambwe igaragara mu guca amafaranga ahererekanwa mu ntoki muri banki nkuru yaho. N'ubu haracyakorwa ubushakashatsi ku ngaruka bishobora kuzatera mu bihe biri imbere, kuko kugeza ubu nubwo hari intambwe igaragara imaze guterwa, hibazwa imibereho ya banki nkuru mu gihe amafaranga yose yaba yikoranabuhanga. Kuyagenzura biracyashoboka, gusa ijambo ryaba ari irya za banki z'ubucuruzi, kuko nizo zisa nk'izikora ayo mafaranga hashingiwe ku kuba arizo zifite ububiko bw'ubutunzi bw'abaturage. Aha hakibazwa uburyo amafaranga ashingiye ku ikoranabuhanga yarekuwe na banki nkuru nk'uko hasanzwe y'inote n'ibiceri bikorwa, ayo y'ikoranabuhanga yo yakora ate? Ibi bivuze ko bishoboka ko byageze igihe umuturage akagira konti ye bwite muri banki nkuru. Ibi bivuze ko za banki z'ubucuruzi zabihomberamo mu gihe nk'uko intego ihari y'umutekano wayo ikomeje. Ayo mafaranga n'ubundi yakomeza kuba ya nyiri konti aho kuba ya banki ibasha kuyacuruza. Bikomeje muri uyu muvuduko, abahanga mu by'ubukungu bagaragaza ko mu myaka 15 cyangwa 10 iri imbere nta mafaranga ahererekanwa mu ntoki azaba agikoreshwa. Muri icyo gihe isi izaba yinjiye muri sosiyete izi neza ko igenzurwa isaha ku yindi, bityo abaturage batangire kubaho mu buzima bwo kutisanzura bihagije, kuko bazi neza ko bakurikiranwa bya hafi. Mu minsi iri imbere, nubwo bidasobanurwa neza, gusa ikiriho kizwi ni uko isi idakoresha amafaranga asanzwe bizateza ibindi bibazo. Icya mbere, ngo bizatuma buri muturage wese mu isi abasha gukurikiranwa bya hafi. Nta bwisanzure azabasha kugira cyane bushingiye ku bukungu no kwiteza imbere. Icya kabiri, ngo ubwo buryo buzaheza benshi badashobora kubona serivisi zijyanye no kwishyura hifashishijwe ikoranabuhanga. Icya gatatu, ngo bizafungurira andi mayira menshi ibyaha byinshi bikorwa hifashishijwe ikoranabuhanga. Icya kane, ngo nuko bizakuraho kwigira k'umuguzi, kuko igihe cyose ikoreshwa ry'ikoranabuhanga rigenzurwa, biroroshye cyane kuba babishinzwe bahagarika iryo hererekanywa igihe babishatse, mu gihe ku mafaranga asanzwe ho nta genzura mu kuyahererekanya ribaho. Ikindi cy'ingenzi nuko mu buryo bwa politike byoroshye cyane guhagarika ubuzima bw'umuntu udashaka ko agira icyo akoresha amafaranga ye. Ibi bigakorwa mu gihe runaka no mu buryo byifujwemo, n'ubundi bugenzuzi buzaba bufasha indi sura. Ikiganiro cyari Sobanukirwa, njye ndi uwe Herve. Quand soudain, c'est l'explosion. La puissante radiation brûle la couche supérieure de l'atmosphère. ubwo ni ukuvuga ko utazatungurwa n'uko imyumbati n'ingano by'ahazaza ushobora kubitera rimwe ubundi ukabyara umwana akarinda agira imyaka 20 ikiriho utarongera gutera indi, usarura gusa kandi buri mwaka. Is one of the most recognizable in history. But why are such important images so grainy and hard to see? And we're getting a picture on the TV. You got a good picture, huh? NASA claims it's the result of 1960s technology. Wari uzi ko mu myaka miliyoni 65 ishize ikibuye kingana n'urusisiro cyahanutse mu isanzure cyashwanyukiye mu muhora wa Yucatan, iturika ryari rifite miliyoni 100 za megaton. Mu kwisekura ku butaka cyazamuye amamiliyari y'ibice by'amabuye mu kirere bifukura urumuri rw'izuba. Bivugwa ko iri turika ryaje no kwangiza ibimera byinshi cyane, byaba ryo byateje izimira ry'inyamaswa za dinosaur. Isi irakomeza guhinduka uko bwije n'uko bukeye, igipimo cy'ubushyuhe kirakomeza kuzamuka, haravuka indwara z'ibyorezo zitahoze ku isi, byose bikiyongera ku mpuha z'intambara, kurangira ku isi no kugwirwa n'ibiturutse mu isanzure ejo cyangwa ejo bundi. Inkomoko y'ibi byose irakomeza guteza urujijo, kimwe no kutavugwaho rumwe kw'inkomoko y'ubuzima dufite. Hari byinshi bikunyura mu matwi ndetse bikakuza mu bitekerezo kuko bisa n'amayobera cyangwa se bitavugwaho rumwe. Kurikira ikiganiro Sobanukirwa.
ushaka uwo mwafatanya kurusha. Niba wumva ugiye kubaka urugo utazabasha kwihanganira imico ya mugenzi wawe, byihorere, wikwirirwa wubaka, reka umugayo. Ikibazo cy'amahari nkurikije ku kibazo mu rugo rwanjye ndi kubona, hari umugabo twashakanye tugeranye kabiri bajyana amakimbirane geraho naho amarika umwaka avamo undi akaza. Gizwe gusa n'umugabo n'umugore, ntago rugizwe gusa n'abana. Urugo ni umuryango mugari, ni ukuvuga twese turimo, ni ukuvuga abaturanyi, papa, mama, sogokuru, nyogokuru, sobukwe, nyokobukwe, ibyo byose bikora icyitwa umuryango mugari. Hanyuma umuryango mugari ukazaba ukozwe n'ingo zitandukanye kandi nyinshi. Hari imyumvire rero imwe n'imwe abantu bajya bagira ituma batabasha kuba babana mu rukundo no mu mahoro mu ngo zabo, bityo umuryango mugari ukangirika. Iyo myumvire kenshi mu guhinduka kwayo bisaba kuba ufite amakuru, ese kubera icyo ugomba guhindura imyumvire, ese iyo myumvire ni iyihe. Uyu munsi rero by'umwihariko tukaba tugiye kuvuga ku ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Iri hame mu rurimi rw'icyongereza ryitwa gender, tukongeraho balance and equity, bishatse kuvuga uburinganire, balance, uburinganire, hanyuma equity, ariko hakaza n'ubwuzuzanye. Reka uyu munsi turebe kuri iri hame ry'ubwuzuzanye, iri hame ry'uburinganire, turebe ese iyo urifite ubumeze gute. Niba udashobora kuryumva, niba utarisobanukiwe, ingaruka ziba izihe, haba ku rugo rwawe byihuse, haba no ku muryango mugari twese dukomokamo. Iki rero ni ikibazo usanga abantu benshi bakomeza kuganiraho, ariko hakaba bamwe basa naho babloka, badashaka kubyumva, cyangwa se bashyiraho barriere, basa naho badashaka kubyumva. Ihame rero ry'uburinganire n'ubwuzuzanye, iyo uryumvise, iyo urisobanukiwe, ngo bamaze kugera ku rundi rwego rujyanye n'imyumvire ndetse n'iterambere, kuko ngo ni urufunguzo rukomeye rw'iterambere ry'urugo. Reka nguhe ikaze uyu munsi, ntabwo ndi jyenyine gusa, kuko ndi kumwe n'abayobozi bashobora kudufasha kuryumva neza. Ndi kumwe n'umuyobozi uri muri komite ya senefu mu rwego rw'akarere ka Nyarugenge. Ntabwo ari we gusa, ndi kumwe kandi n'undi mudamu nawe w'inararibonye, akaba ari umuyobozi ayoboye icyitwa HPA and RODI, akaba yitwa Iradukunda Gloria Dadine. Reka mbahe ikaze hamwe rero na madame Agatesi Letitia Mugabo uyoboye senefu mu karere ka Nyarugenge, uri muri senefu mu karere ka Nyarugenge. Reka mbahe ikaze, hanyuma tuze kuganira, twungurana ibitekerezo kuri iri hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Kuba dukurikira bari mu mahanga, nagira ngo tuganire, ariko muze no kugira uruhare muri iki kiganiro, aho mushobora kutwandikira ubutumwa bugufi munyujije kuri nimero ya telefone iri gutambuka kuri screen zanyu. Ushobora kugohereza kuri WhatsApp yayo cyangwa se kuri SMS, ubwo butumwa bukatugeraho. Ushobora no gukoresha nimero ya telefone 0783447134, hanyuma igitekerezo cyawe kikatugeraho. Mbahaye ikaze muri iki kiganiro. Amakuru yanyu, Letitia Mugabo, karibu, ikaze muri iki kiganiro. Urakoze, amakuru ni meza. Nitwa Letitia Mugabo, nkaba ndi umuhuzabikorwa w'inama y'igihugu y'abagore mu karere ka Nyarugenge. Urakoze cyane. Muri senefu ngira ngo ikintu cyihutirwa cyangwa se gikomeye cyane muganiraho cyane, usanga ari uguhindura imyumvire y'abaturage twese, rubanda rugari, cyangwa se umuryango nyarwanda, kugira ngo barusheho kugira imyumvire yagutse mu iterambere. Ni ukuvuga ngo ese ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye naryo riri muri gahunda y'ibyo mujya mukora muri senefu mu karere ka Nyarugenge? Yego, urakoze cyane. Ubuvuzi kuri birimo, ndetse turi no mu gihe cyagenwe cy'amahugurwa yatangiye ejo bundi, tuzayakomeza mu cyumweru gitaha.
mu karere kose mu mirenge yose igize akarere ka Nyarugenge. Byiza cyane. Kuri rero rwose tuzabikora kandi hamwe n'abanyarwanda tuzagerageza kubyumvikanisha byumvikane neza. Urakoze cyane. Turi kumwe na Iradukunda Gloria Dadine. Dadine ni izina ryiza, ikaze mu kiganiro Umutima w'Urugo. Dadine ngo haye ikaze. Urakoze cyane. Hanyuma nashakaga kutubwira ese muri iyi position ufite ihame ry'uburinganire uryumva ute, uribona gute, ni hehe ubona hakenewe imbaraga? Murakoze cyane. Mu ihame ry'uburinganire ubundi icyo dusaba nuko abantu bumva bakagira imyumvire iri ku rwego rumwe rw'uburinganire. Iyo tuvuze uburinganire ni cya gihe umugabo, umugore, umukobwa, umusore baba bafite ububasha bumwe cyangwa se bafite imyumvire ihamye iri ku rwego rumwe, nta kuvangura ngo ni umuhungu cyangwa se ni umukobwa. Murakoze. Urakoze nawe. Ni ukuvuga ngo iyo bigeze mu nshingano bihagarara gute? Iyo tuvuga ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye bigeze mu nshingano, mu myumvire birumvikana, ariko noneho mu nshingano biba bimeze gute? Yego, iyo tuvuze ubwuzuzanye ni hahandi abagize umuryango. Iyo tuvuze umuryango ni papa, ni mama, n'abana. Iyo habayeho rero ubwuzuzanye, umugabo akazana ibitekerezo afite, umugore akazana ibitekerezo afite, na wa mwana bafite, bakuzuzanya mu muryango, ni hahandi dukora umuryango wishimye. Ni hahandi rero buri muntu ku bubasha bwiwe afite, nta kurenganya mugenzi we, nta kuvuga ngo uyu nguyu kigenewe uyu nguyu, ahubwo bagashyira hamwe. Ni hahandi imbaraga bakazishyira hamwe, bakubaka wa muryango ufite umutekano. Urakoze cyane. Hari ikiganiro uherutse gutanga mu baturage mu gihe mwari mwatangije amahugurwa kuri iri hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu muryango. Muri iki kiganiro waganirije abaturage ndetse ugerageza kubereka uko bagakwiriye guhinduka mu myumvire. Ese ubona imbogamizi ahanini ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ryagiye rihura nazo ari izihe, kugira ngo uyu munsi habe hakiri bamwe batararyumva neza? Utwereke uko ubitekereza. Yego, imbogamizi zigihari ni ya myumvire ikiri hasi yo gutandukanya uburinganire n'ubwuzuzanye ndetse na gender. Abantu babifashe bitandukanye, bakumva ko iyo umuntu avuze gender aba avuze umugore, ariko ntabwo ariko biri. Iyo umuntu avuze gender ntabwo aba avuze umugore, ahubwo iyo avuze gender aba ashatse kuvuga ko ari inshingano sosiyete cyangwa se aho dutuye cyangwa se umuco wacu, tuvuge hano mu Rwanda, ibyo tugenera twebwe nk'abakobwa cyangwa se nk'abapapa. Izo nshingano zigatangira umuntu akimenya ko yasamye umukobwa cyangwa umuhungu. Ariko izo nshingano ntago zihoraho, zishobora guhinduka bitewe n'ibihe cyangwa se umuntu urwego agiye ageramo. Ntago biba bivuze ko ari ihame, ahubwo birahinduka. Ni ukuvuga ngo sosiyete ishobora kuduha inshingano, ariko izo nshingano ntiziba ziri ihame, zishobora guhinduka. Kubera iki zihinduka? Zishobora guhinduka kubera ko wenda dutanze nk'urugero, nimba tuvuze ngo umukobwa niwe ugomba gukubura, ese mu gihe muri urwo rugo ari umukobwa umwe wavutse abandi ari abahungu, bazategereza ko uwo mukobwa akira bajye bakubura? Kubera ko habayeho igihe uwo muntu arwaye, n'umuhungu ashobora gukubura kandi hagacya. Niyo mpamvu tuvuga ngo zirahinduka bitewe n'igihe runaka. Yego. Ni ukuvuga Madame Letitia Agatesi, Dadine aratubwira ko umuryango cyangwa se sosiyete igena bimwe byitwa nk'aho ari responsabilité, igenda iha umugabo cyangwa umugore cyangwa se umusore, umukobwa, umwana w'umuhungu, umwana w'umukobwa, ikurikije igitsina afite. Ese ibi
ni ibintu umuntu wese yagakwiriye kubakiraho ku buryo avuga ngo guhahira urugo, gutunga urugo ni iby'umugabo, hanyuma noneho gusasa uburiri ni iby'umugore. Murabyumva gute? Nk'uko mugenzi wanjye abivuze, ni ibintu byagiye biranga umuco nyarwanda, ariko muri iki gihe leta y'u Rwanda ndetse n'isi yose iri kugerageza kubihindura. Ntabwo ibyo bintu koko ari byo, ntibyagakwiye. Yego, kuko ujya ubona ahantu henshi byagiye bidindiza. Hari n'uvuga ngo aya mafaranga ni aya kagabo, aya mafaranga n'uyu uzajya kwiga. Ibyo byose bikagenwa, byatumye bigira ingaruka mu gusigaza igitsina gore, umugore inyuma. Numva rero abantu bari bakwiye gusobanukirwa, bakumva neza ko ibyo bintu byahindutse, ko umugabo ashobora gukora ibyo umugore yakora, ko umugore nawe ashobora gukora ibyo umugabo yakora, ntihagire ubyitwaza. Kandi usanga kuba byumvise neza nirwo rugo rufite amahoro, rutekanye kandi ruteye imbere. Murakoze. Ese ntabwo abagore bashobora kubyuririraho akavuga ati turi mu bwuzuzanye, turi mu buringanire, bityo wa mugabo we uzajya usasa, wa mugabo we uzajya ujya gutekera abana mu gikoni, wa mugabo we donc hakazaho gusigana? Cyangwa se umugabo yabona umugore we yinjije amafaranga runaka akavuga toke ibyo nakoraga mu rugo ndabiretse, turi mu buringanire, nawe nabikore kubera ko amafaranga arayafite. Mbyumva gute? Ese iyo bombi bakora, cyangwa se umwe afite imbaraga n'undi azifite, biba ari occasion cyangwa se opportunité yo kubigenza gute? Ubwo ndabibaza Dadine. Mu bijyanye n'ubwuzuzanye, iyo habayeho gusigana haba hakiri ikibazo cya ya myumvire. Iyo habayeho ubwuzuzanye ni hahandi badasigana. Umugore akavuga ati nimba ngiye guhinga, umugabo ari umufundi, nidutahira rimwe turafatanya imirimo yo mu rugo tuyisoze kare. Yewe na wa mwana kubera ko yakuriye muri wa muryango azi ko buzuzanya, nataha aragenda aterura injerekani agende kuvoma, banguke aze gusubira mu masomo ariko bujujanya. Igihe rero habayeho kwa gusigana ni hahandi bose bari bujye mu mirimo, ariko bataha bagera mu rugo imirimo yo mu rugo ikiharirwa n'umugore akavunika cyane. Ariko iyo habayemo ubwuzuzanye ntawe uvunika, bumva ko buri wese ari kwikorera. Hariho ukuntu mu bihugu byateye imbere, tuzi nk'abantu baba muri Amerika, baba i Burayi, usanga bagena igihe bakavuga ngo iki cyumweru ni icyawe cyo guteka, undi nawe akamimenya iki cyumweru kikaba ari icye cyo gukora amasuku, bakazajya beshanja. Ese ubundi byari ngombwa ko abantu bagabana iminsi yo gukora ibi n'ibi, cyangwa se bagenda bakavuga ngo iyi minsi iyi ngiyi? Ibyo bintu byumva gute? Burya umuryango wumvishe uburinganire, bundi ikibazo kiri kukumva uburinganire n'ubwuzuzanye. Ariko umuryango wagize uburinganire no mu bwuzuzanye birakunda. Kuvuga ngo umuntu yafata icyumweru cy'imirimo runaka cyo guteka, iki cyumweru ni icy'umugabo, icyumweru gikurikiyeho ni icy'umugore. Yego nabyo byaba byiza, ariko bidashatse kuvuga ese iki cyumweru ngipangiye umugore wenda akagira gahunda zizajya zitinda ko ataha bitinze, bajya baburara. Ahubwo iyo harimo ubwuzuzanye, umugabo ashobora gutambira akavuga ati umugore ari butahe saa 3, reka ntegura ibyo kurya, nawe atahe, kubera ko azi uko imvune imera n'akazi kamera. Ntategereze ngo uvuye ku kazi azakomerezaho nako mu rugo, ahubwo nibafashanye asange byatunganye. Ntabwo byateza gusuzugurwa ku ruhande rw'umugabo? Ndabibaza Madame Letitia Agatesi, muri CNF iyo muganiriza abantu, imiryango, ntabwo bishobora kubaho ko umugabo asuzugurika biturutse ku kibazo cy'uko ari mu buringanire, buri wese afite inshingano zo kureberera urugo, buri wese afite inshingano zo gukurikirana abana babyaranye? Ntabwo bishobora gutera umugabo gusuzugurika kuba yakwisanga mu gikoni atekeye abana, kuba se yakwisanga agomba kureba isuku y'abana? Ntabwo byamutera gusuzugurika?
iyo yaba ari ya myumvire n'ubundi yagenwe na sosiyete ntago byamutera gusuzugurirwa. Umaze kubyivugira uti i Burayi, umuntu ugiye i Burayi uba wumva ko ari umuntu ukomeye. Umuntu uri i Burayi cyangwa uri hano mu Rwanda, ahubwo ni ikintu kiza cyane. Umugore wawe aje agasanga wamuteguriye, urumva ni ukutegura umutuzo, ni ugufasha umugore wawe. Umugabo atashye kare agakoresha abana amadovari, urumva ni ikintu ubundi akenshi usanga bavuga bati ni umugore ukoresha, umugore niwe uri gukoresha abana amadovari. Umwana wawe ari ibiryo watetse akarya neza. Ngewe nabonye n'abagabo bateka neza cyane, kubera ko aba yatetse yabishakiye umwanya, ariko numva ari ikintu cyiza, ntago ari ugusuzugurika, ahubwo ni ukubahwa, ni ukubaha umuryango wawe. N'umwana biramushimisha, n'umugore biramushimisha. Ahubwo mbonereho kubwira abatabikora kugira ngo batangire babone ukuntu bizaba umunezero mu muryango wabo, kandi ukabaho umuryango utekanye. Murakoze cyane. Ngira ngo abadukurikiye mwabyumvise, bamwe batangiye kutwandikira ubutumwa bugufi. Reka nshimire buri wese ukurikiye Isango Star muri aka kanya, Isango Star TV. Mushobora kudukurikira ku bafite decoder za Canal Plus ndetse niza Star Times, mukadukurikira. Mushobora kudukurikira muri mu Rwanda cyangwa se muri hanze y'u Rwanda. Mutwandikire ubutumwa bugufi, mukoreshe nimero muri kubona iri gutambuka kuri screen zanyu. Hanyuma kandi mushobora no kutwohereza ubutumwa bugufi kuri 0783447134. Hanyuma ibitekerezo byanyu bikatugeraho. Reka tugaruke mu kanya. Mwumvise neza ihame ry'uburinganire uko rigomba kumvwa. Ntago ryumvwa gusa mu myumvire, mu bitekerezo, mu kujya inama, ahubwo no mu bikorwa. Iyo bihageze nta wiganda, ahubwo buri wese aratekereza akavuga ngo reka nkora iki, reka ngire ntya, reka nunganire mugenzi wanjye. Ese mugenzi wanjye ko atari boneke nonaha, reka ahubwo nanjye ngira itwo nkora vuba vuba. Ndetse twumvise ko umuntu atavukana skills zimwe gusa ngo izindi abatazifite, ahubwo ibyo tubigenerwa na societe, ariyo itubuza gukora biriya na biriya kandi tubishoboye. Akavuga rero bati imyumvire irahinduka. Iyo bimaze guhinduka mu myumvire no mu bikorwa urabikora bigakunda. Reka tugaruke mu kanya. Ni ikiganiro Mutima w'urugo kuri televiziyo Isango Star.
turacyari kumwe rero bakunzi bacu nkuko nabibabwiraga ni ikiganiro umutima w'urugo tukaba turi kurebera hamwe uburyo ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ari kimwe mu bintu bikomeye bishobora gutuma ubuzima bw'umuntu bugenda neza kugira rero imyumvire yagutse no kuba wumva neza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ukanarishyira mu bikorwa. Turi kumwe rero ahangaha na Madame Letitia Agatesi Mugabo akaba ari umuyobozi muhuza bikorwa muri Senefu mu karere ka Nyarugenge ariko kandi akaba anahagarariye komisiyo y'abagore cyangwa se komisiyo ya gender y'uburinganire n'iterambere muri Pan African Movement. Reka nawe ako kantu nkavugeho kuko ni ikintu gikomeye kuba Afrika yose igomba gushyira hamwe tukazamuka kandi tugatera imbere. Turi kumwe kandi na Iradukunda Dadine rero akaba nawe ayoboye ari mu mushinga w'abarame ukorera mu karere ka Nyarugenge. Ndifuza gusobanukirwa neza ese barame kuko iyo tuvuga kurama iyo tuvuga ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye tuba dushaka kugira ngo umunyarwanda abeho mu mahoro, abeho atekanye, abeho aguwe neza. Turareba ingaruka zo kudasobanukirwa ihame ry'uburinganire ariko nitureba n'ingaruka turabonamo ko harimo no gushaka kugira ngo urugo rutere imbere mu iterambere, harimo no kuramba, harimo no kurama. Ndashaka utubwire kuri barame uyihuze n'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye kuko wowe ushinzwe kurwanya ihohoterwa muri uyu mushinga wa barame mu karere ka Nyarugenge. Ndashaka Dadine udusobanurire neza kurama ubihuze n'iri hame ry'uburinganire. Ese bifitanye isano? Ese umugore n'umugabo igihe babanye mu mahoro, igihe bakundana, igihe buzuzanya, umwe adasiganya undi, ahubwo buri wese akihutira gushaka icyateza imbere urugo rwabo, bararama cyangwa se barakenyuka? Urakoze cyane. Nkuko bivuze neza ijambo barame riva ku nshinga kurama. Urakoze cyane. Nkora mu mushinga witwa HPA na Rodi wabivuze kare. Ni ukuvuga ngo ni imishinga ibiri, ni imiryango yishyize hamwe ikora ku kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Ariko mu mushinga witwa barame uterwa inkunga na Inaberi n'Ababirigi. Ni ukuvuga ngo ijambo barame riri mu Kinyarwanda cyiza cyane. Ni ukuvuga ngo ni ukurama
uwo mushinga barame ukora ku bijyanye n'ubuzima bw'abantu butandukanye. Hari ubuzima bw'umwana n'umubyeyi, hari ukureka ibiyobyabwenge, natwe turimo kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina. Iyo tuvuga rero ihohoterwa rishingiye ku gitsina, niho hazamo ngo abantu babanze basobanukirwe uburinganire n'iki, ubwuzuzanye n'iki, gender n'iki. Iyo abantu rero ibyo babyumvishe neza, babana mu mahoro. Kubana mu mahoro rero ni hahandi bihura no kurama. Nta cyiza nko kubana n'umuntu mwishimanye, mufatanije, nta kuzana umunkanyari, nta gutukana, nta kurwana. Usanga rwose ari uburyohe mu muryango. Kurwanya ihohoterwa rishingiye ku gitsina, Dadine, mu mushinga barame, iyo muhura n'abaturage, iyo muhura n'abagabo ndetse n'abagore, musanga iri hohoterwa rishingiye ku gitsina ryaba rifitanye isano n'imyumvire mikeya igaragara mu kudasobanukirwa ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye? Yego, hari aho bihurira cyane, kuko iyo tumanutse hari hasi mu baturage, tugiye mu gukangurira abantu ibijyanye n'uko bashobora kwirinda ihohoterwa, usanga ikibazo nyamukuru cyari kiri mu myumvire. Uko sanga yumvaga nabi gender, nk'uko nabivuze mbere, yumvaga ari umugore. Abagabo bakavuga ngo abagore babahaye ijambo, babicaje ku ntebe, byabaye birebire. Ugasanga harimo imyumvire batarimo guhuza. Rero iyo tubashe kubasobanurira, akabanza agasobanukirwa ese uburinganire n'ubwuzuzanye n'iki, ni handi bizamufasha kurwanya rya hohoterwa rizaza mu muryango. Ese uwahuye nawe naryo yabashije kumenya uburenganzira bwe? Yego. Naho ngaho tugenda tubihuriza. Ese uwarikoze we yabashe kumenya aho byapfiriye ko atagakwiye kubikora kugira ngo atazongera? Yego, turabaganiriza, yaba ari uwahohoteye n'uwahohotewe, bose turabaganiriza tukabasubiza no mu buzima busanzwe. Hari ingo mubona zagiye zibisobanukirwa zikabyumva zikatangira kubishyira mu bikorwa? Yego, zirahari, zitanga n'ubuhamya ati ni hano burya byapfiraga, twari tugifite akabazo gatoya ko kugira ngo twumve uburenganzira bwacu n'ubwuzuzanye, ariko bagatanga ubuhamya tubu byarakemutse. Ese Dadine, kuba ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye rihari, ryaba rikuraho umuco nyarwanda wo kuba dufite umugabo tukagira n'umugore, wo kuba umugabo afata inkwano akajya gukwa, ndetse umugore agasiga ababyeyi akajya kubana n'umugabo? Iri hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye ntabwo rishobora kubangamira umuco nyarwanda? Oya, ntabwo byayibangamira. Icyo dusabwa ahangaha ni ukubisobanukirwa neza. Umugabo w'umunyarwanda tumufata nk'umutware w'urugo, tumufata nk'uko babivuga nyine umutware w'urugo mu muco wacu. Ntago byakuraho ko tumwubaha, atashya kuhagira umwana yahageze kare, ntago byakuraho ko tumwita paparaje cyangwa umutware w'urugo araje, ntago byakuraho. Ahubwo iyo habayeho ya myumvire iri hasi, ukaza urwanya busanze mu rugo, ukaza ubahohotera, ahubwo niho havamo ko batakubaha. Ariko ntago bishobora kubangamira umuco, ahubwo biruzuzanya. Aho ngaho uvuza akantu gakomeye, ni ukuvuga ngo kuba umutware w'urugo ça se mérite mu gifaransa, bivuga ngo urabiharanira. Kuko uravuze uti umugabo uza agahutaza abasanze mu rugo rwe, udaha amahoro abo mu rugo rwe, niwe ushobora gutuma batamwubaha. Bivuga ngo kuba uri umutware ariko uranabimerita, urabiharanira. Yego, urabiharanira. Kuba winjira mu rugo abana bakagutinya wabaye intare, ntabwo ari byo byatuma bakubaha. Nawe ibaze winjiye mu nzu, umwana agaca ngaha akajya hitaba uhamagaye, ntago biguhesha icyubahiro. Ariko kuba umwana yaza akakwisanzura ati uyu ni papa, akavuga ati uzi ko papa burya yazaniye mama akakantu, burya bituma yankoresheje devoir, aba ari ibintu by'ishema. No kwishura umwana, buri abana ntago bakunze kugira ibanga, icyo babonye barakivuga, yaba ari icyamubabaje, yaba ari icyamushimishije arabivuga. Uzi yageze kwishura akavuga ati uzi ko papa ari we wanzanye ku ishuri, usiko papa ari we wampfunyikiye akarinda nzindi burya. Uba wumva ari ibintu byiza cyane, n'uwo mugabo aravuzwe ko yakoze akantu keza,
ntago byakuraho umuco nyarwanda n'ubundi akomeza yitwa umutware. Urakoze cyane. Reka twumve ingaruka zishobora kuba ku muryango utubahiriza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Twibukiranye neza amategeko y'u Rwanda yakoze ibishoboka byose kugira ngo ibyuho byagendaga bigaragaramo bifata umugore bikamutsikamira. Hari aho twabaga dufite yuko umugore adashobora umugore mu rugo adafite uburenganzira ku mutungo w'urugo, ariko ubu amategeko araringaniza umutungo n'umugabo n'umugore. Mu itegeko umugabo yayoboraga urugo wenyine, ubu ngubu bombi barafatanya, nubwo umugabo bitabujije ko mu muco wacu wa Kinyarwanda ari umutware w'urugo, ariko ntabwo afite bwa burenganzira busesuye bwo kuba yagurisha nk'umutungo w'urugo. Mu mategeko birahura 100%, ariko se ingaruka zibizihe igihe noneho bigeze muri pratique ugasanga umuntu ntashaka guhuza ibyo mategeko amugenera n'ibyo yagakwiriye kubamo mu buzima busanzwe? Kudasobanukirwa ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu rugo, ugahutaza umugore wawe, ugasuzugura umutware wawe, hagaragara izihe ngaruka? Bigenda gute? Reka Madame Letitia Agatesi adufashe kubyumva. Uri kuvuga ku ruhande rumwe rw'umugore, ariko hari ahantu henshi tunyura ugasanga hari n'abagore bumvise nabi ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Mbonereho kubwira abagore bagenzi banjye baduteze amatwi cyangwa batureba kugira ngo bumve yuko kuba iryo hame rihari ritabaho uburenganzira bwo kurenga, ni ubwuzuzane, ni uburinganire. Hari ahantu henshi rero ugenda ugasanga cyabaye ahubwo ikibazo, ugasanga mu rugo kubera umugabo nyine kubera wa muco twatangiyeho tuvuga ntabwo ashaka kumva ko iryo hame rigomba kubaho, ugasanga byateje nyine amakimbirane mu muryango. Ariko hakaba naho umugore nawe yumvise yuko yarengewe ararengera. Nagira ngo twongere twese tubyumve kimwe ko igihugu cyacu kuba cyarashyizeho ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye atari ukugira ngo umwe asumbe undi, ahubwo ni ukugira ngo buri wese agire uburenganzira bungana. Ingaruka rero ni nyinshi iyo bigenze gutyo. Umwe mu bagize umuryango yabyumvise nabi, ingaruka nyine ziratangira. Niyo makimbirane twumva, niyo makimbirane turi kwigisha ko twayarwanya. Ayo makimbirane rero ari buze mu muryango azatere ibibazo byinshi biyakomokaho, azateza ubukene, azateza abana benshi twumva bajya mu muhanda baba bahunga induru zo mu rugo, azateze umugore kubaho ababaye, azateze ubushoreke, azateze ibibazo byinshi bizagera ingaruka ku rwego rw'igihugu. Ni ukuvuga rero byari bikwiye ko yaba umugore yaba umugabo bumva neza iryo hame ko ritaje kugira ngo risumbanye umuntu, ahubwo ryaje ryunganira umuryango kugira ngo babyumve neza. Umuryango ubayeho wumvikana, umuryango ubayeho ufashanya wuzuzanya, utera imbere. Ugasanga dufite ingero nyinshi, wenda ntituzabona umwanya tuzazikubwira. Abantu iyo bamaze kubyumva neza baruzuzanya bakabaho mu mudendezo. Urakoze. Madame Letitia, ubutararekura mikro, hari ingo nyinshi dufite, hari ingero nyinshi twagiye tubona aho usanga ya makimbirane mu rugo ageza ndetse no ku rwego rukomeye rwo kwiyambura ubuzima cyangwa se kwambura ubuzima uwo mwashakanye. Iki kintu urakivuga wiki cyaba ari kimwe mu ngaruka zishobora kuba ziri mu ngo zigaragaramo kutumva neza ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye? Nacyo kirimo, ariko hari n'ingeso. Turazizi ingeso nyinshi zitera amakimbirane mu miryango, nk'ubusinzi, kutuzuza inshingano, kwikunda, guhoza umugore ku nkeke, umukomeretsa buri munsi. Ibyo byose biri mu ngaruka. Ahubwo
buri wese yakagombye kwirebaho muri aka kanya. Ngewe bijya bimbabaza kubona u Rwanda murazi muri no minsi ukuntu mu Rwanda twari tumeze, abanyamahanga urazi bumva bishimiye igihugu cyacu, ariko ugasanga abanyarwanda batabona iyo zahabu dufite yo kugira igihugu cyiza, ngo nibura twereke nyakubahwa perezida wa repubulika ingufu aba yashyize mu bintu byose yatunganyije byose, tube mu Rwanda rw'amahoro. U Rwanda rufite amahoro tukayibuza, ugasanga imiryango ntifite amahoro, abana nabo urubyiruko narwo nitubona umwanya tuzagaruka turuzane, narwo ruratungwa agatoki, ugasanga urubyiruko narwo ruranywa ibiyobyabwenge. Ni ukuvuga ngo uwo mwana nawe nataha araba imbarutso y'amakimbirane, n'umugabo nanywa ibiyobyabwenge, nabonye n'abagore banywa inzoga. Numva rwose buri wese yakwiye kwitunga urutoki akavuga ngo niki nakora ngo mbe mu Rwanda ruzima, mbe mu rugo ruzima, mu muryango muzima. Buri wese afite uruhare. Urakoze cyane Madame Letitia, ngira ngo akomoje ku kintu gikomeye, ati igihugu cyacu ugasanga ni cyiza, kirakunzwe, gifite ubuyobozi bwiza, cyarateguye ibintu byose bikoze neza, ugasanga amahanga arifuza kuza kandi ko kwiyanahageze asanga ibyo tuvuga ari nabyo bihari, ariko none ugasanga mu rugo umugabo n'umugore baribuza amahoro. Igihugu gitanze amahoro, gifite amahoro, kiguhaye space y'imikorere, ariko wowe ntushaka kwiha kumva kuri ayo mahoro igihugu cyaguhaye ngo nawe uyahe abo mubanye, abo muri kumwe mu rugo. Ni ikibazo. Hanyuma rero tukiraho reka turebe akavideo gatoya aho Dadine yararimo gusobanurira abaturage ababwira kuri iri hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Haracyari icyo gukora, yavuze Madame Letitia Agatese, yavuze ngo buri wese wirebe, wiyanalize mu rurimi rw'Ifaransa, analyse toi-même, urebe ese koko uhagaze gute ku bijyanye n'ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye. Yavuze ati n'urubyiruko ruratungwa agatoki, ntabwo ari umugabo n'umugore gusa, ntabwo ari abasore n'inkumi gusa barebwa n'iki kibazo, n'abana bararebwa nacyo. Umwana w'umuhungu agomba kubaha umukobwa kubaha umuhungu, ndetse byagera mu mirimo bagapartaja imirimo. Ntuvuge ngo kuko yari umukobwa imirimo yose urayimujugunyira, ntuvuge ngo kuko yari umuhungu ntabwo iki niki yagikora. Nyamuneka ese twebwe ababyeyi dukora iki kugira ngo nabo bana batoya bagire aho bagera? Reka rero turebe kano ka video, tugaruke tureba noneho igikwiriye gukorwa. Ese hakorwa iki? Ubu dushyira imbaraga ahagana hehe? Dora tuvuge ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye kugeza uyu munsi, imyaka irashize myinshi cyane leta y'u Rwanda izanye iryo hame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye mu bitekerezo byacu kugira ngo tubyubahe, tubikore, tubishyire muri gahunda. Amategeko yarahinduwe, ariko se twebwe twarahindutse? Ese twebwe tugeze hehe? Tugeze ku ruhe rwego rwo kumva neza no gushyira mu bikorwa ihame ry'uburinganire n'ubwuzuzanye? Turi kumwe, reka tugaruke mu kanya. Mumbwira uburinganire ni tubwire. Nanumva ari ukumva ko umugore n'umugabo bose babeshya, nta n'umwe utandukanye n'undi ku nshingano. Umugore n'umugabo bareshya ku nshingano, ntawe utandukanye n'undi. Undi ubyumva ukundi, ninde ubyumva ukundi uburinganire? Uburinganire ni igihe uw'igitsina gabo cyangwa uw'igitsina gore bafite amahirwe angana, sibyo? Umugore n'umugabo, umuhungu umukobwa bafite amahirwe angana, ubwo buringanire. Urugero, mu ishuri twese dukora exeta, utsinze ni ugenda, si uburinganire? Mu ishuri kera baravugaga ngo habonetse amafaranga y'umwana umwe kandi ngo mwatsinze muri batatu, ubwo ntimureke ngo Kagabo aba ari we ugenda, ngo mwebwe mukomeza mufashe mama wanyu. Hoya, ntabwo ariko, ubwo nta buringanire. Nimba habonetse y'umuntu umwe nibayagabanye kabiri, buri wese agenda afite igice mu rugo, basigare bashaka ikindi, sibyo? Uburinganire ni igihe twese dufite amahirwe angana ku kintu runaka. Ubwuzuzanye ni iki? Ubwuzuzanye
muzamanuka hariya hasi mujye kubaza imiryango itabanye neza bababwira amakuru wowe muri wowe ni wowe ugomba kujijata ariko hano ubu ngubu ntihari ikibazo cy'uburinganire cyangwa n'icy'ubwuzuzanye ni iki cyatumye barwana ni iki cyatumye batandukana ni uburinganire ni ubwuzuzanye ni iki tugeze ku ijambo ubwuzuzanye yewe ubwuzuzanye ari igihe mu rugo inshingano tutazihariye umuntu umwe niba wenda hari umutware w'urugo hari icyo adafite atabashije kuba yagura mu rugo n'umudamu akaba yakigura akakizana atavuga ngo tubihariye umugabo niwe uzahaha umugabo niwe uzarihira abana nanjye ubwanjye nshobora kuba nagenda nkashakisha maze tukuzuzanye umwana akaba yagiye ku ishuri. urakoze cyane ubwuzuzanye ni igihe twese dushyira hamwe abagize umuryango ese umuryango tugizwe nawe papa mama abana sibyo twese rero abagize umuryango tuba tugomba gushyira hamwe tukuzuzanya nimba mama yiriwe mu ntabire hariya papa ni umufundi twese turatashye sibyo dutashye turacyari kumwe rero bakunzi bacu ni ikiganiro umutima w'urugo jyewe ni Regine akari ku mutima tukaba rero tugifite abatumirwa bacu turi kumwe nabo akaba ari madame Letitia Agatese Mugabo ndetse na madame Iradukunda Gloria Dadine ukorera nawe muri Barame akaba ari umushinga uhuriyemo na organisation ebyiri mu karere ka Nyarugenge ugamije gufasha abaturage cyangwa se abanyarwanda muri rusange kugira ngo barame cyangwa se babeho igihe kirekire. Madame Letitia Agatesi Mugabo akaba ari umuyobozi mpuzabikorwa muri SNF ya Nyarugenge akarere ka Nyarugenge cyangwa se mu nama y'igihugu y'abagore mu karere ka Nyarugenge akaba n'umuyobozi ushinzwe komisiyo ya gender muri Pan African Movement. Turacyari kumwe rero bakunzi bacu mwumvise neza uburyo hari abaganiraga baraganira mu guhana ibitekerezo uburyo bwiza bwo kwigisha uburyo bwiza bwo kwiga ikintu nuko mwentershanja mu bitekerezo nawe rero nibwo buryo bwiza yakoresheje barabiganira barabicoca barareba batese niba papa avuye guhinga niba mama avuye aha ese mu gihe umugore avuye guhinga ntabwo uzasigana ngo uvuge uti ibi nibi oya ahubwo nabikunze cyane. Hari umukunzi wacu watubwiye ati yitwa Brian reka musuze aherereye mu karere ka Rusizi yatubwiye ati ndabakunda cyane ati rwose ati gusasa ubwo sinabishobora ati kuko sinshingano zanjye yabivuze atera blague kuko ni umuseribateur nukuvuga ngo arasasa n'ubundi bigaragara ko yabivuze ari blague ariko aravuga ati rwose ikiganiro cyanyu nagikunze ati ubutaha muzadufashe no kumvisha abakobwa itandukaniro riri hagati yo kubaka urugo no gukora ubukwe. Ubwo bigaragara ko bamwe batekereza ko gukora ubukwe ariko kubaka urugo nyamara ntibatekereze ku nshingano bafite zo kubaka urugo rwabo rukaramba bagategura ubukwe aho gutegura urugo rwabo. Arakoze cyane ni akantu gakomeye cyane ni ikintu gikomeye kandi kiri mu ubwenge ni ikiganiro gikenewe.